Hello guys, welcome back to Akanyamisha. Ndabasuje mwese abakozi bacu bamuriye muraho murakomeye, twebwe tumeze neza, turashima Imana, nta kibazo na kimwe dufite. So guys, uyu munsi rero ndashaka ko dukorana unboxing ya new camera. Uyu munsi naguze kamera nshyashya. Congratulations to me. Nahise nkoresha kamera nk'iyi ngiyi ariko yo ni nto yayo. Nahise nkoresha DJI OSMO Pocket, ariko uyu munsi ndi gukoresha, ngiye kuzajya nkoresha mu bindi biganiro biri imbere, DJI OSMO Action 6. So guys, congratulations to me kuba nabaye upgraded nyine kuri kamera. Unashaka kugira ishusho ryiza, amajwi ameze neza. So reka dukorane unboxing ya kamera yanjye nshyashya. Okay guys, nkuko mubibona rero muri box yacu dusanzemo utundi tubox tubiri tungutu, akabamo ni sashe imwe. Reka tuyifungurane noneho turebe ibirimo indani. Iyi ngiyi rero yitwa extension rod, ikaba iholdinga kamera, niyo twifashisha mu guholdinga kamera. Ifite uburebure bwa metero imwe na santimetero 50, ubwo ni metero n'igice. Ni ukuvuga ko rero imeze, iyi extension rod yayo ni iyo idufasha guholdinga kamera, ikaba ifite uburebure bwa metero imwe n'igice. Ni ndende cyane as you can see. Kaduhere kuri iyi ngiyi, kano gasashe. Iyi ngiyi ni adhesive base, curved adhesive base. Ifite magnet, ushobora kuyifata nk'abantu bakora ama vlog, ufite nk'imodoka cyangwa kuri moto, ushobora kugenda ukayomekaho gutya, then ukagenda ukaba wakora vlog yawe, video yawe uri kugenda. Dukurikizaho utu dusashe tubiri, utu twitwa dual direction release. Utu rero ikintu tugufasha, dufite magnet, twifitemo magnet. Ikintu kagufasha, uragafata ukagakonekitinga kuri iyi extension rod, noneho rero ukaza kugashyiraho na kamera yawe like this. So ukaza gushyira kamera hano, tuba ari tubiri the same as this, bikora kimwe. Utu natwo tuba ari tubiri, n'imbere twitwa locking screw. Iyi locking screw nayo ikintu uyikoresha, uyifunga hano kuri extension rod, ukafunga kugira ngo kamera yawe ize kuba iri safe, ntize kuba yagwa hasi. Ikintu nababwira, natwo tuba tumeze nk'udufite magnet, kandi ikindi tuba tuza ari tubiri mu isashe yatwo. Dukurikizeho iyi sashe yindi.
iyi sashe irimo amabateri, iyi ni charging case yayo, so amabateri nayo aza ari 3. Ikindi cyiza cyayo ni uko ibateri imwe ishobora kulastinga for 4 hours, ni ukuvuga ngo amasaha 4 ushobora gukoresha aka kabateri kamwe. Ifite amabateri 3. Iyi kebo nayo ni charger yayo ni type C. Iyi ngiyi nayo nyine idufasha gucaginga ya mabateri yacu, caginga like this. Ubu ngubu rero mukona ko bwatse icyatsi kubera ko irimo umuriro. Iyo itarimo umuriro biba bisa green, no tuba dusa orange. Rero ubu ngubu impamvu turi gusa green ni uko umuriro urimo. So guys, utu tuntu tundi rero ntabwo nzi ngo duki, ariko nyine udupapuro dushobora kuba twanditseho amabwiriza, ariko aka kandi sinzi ikintu kamaze, muzambwire ikintu kamaze kuko nkunda kukabona no mu nkweto. Tuba tumeze nk'utuntu tumeze nk'umunyu, ariko byanditseho ngo ntabwo byemewe kuribwa. Ntabwo nzi ngo ni ibiki, ngo tubijugunye kure cyane. Ni ibiki? Muzambwire muri comment ngo ni ibiki. Biriya tumeze kure nibyo byari biri muri box ya mbere, noneho box ya kabiri rero. Box ya kabiri reka dufungure turebe ngo ni ibiki birimo. How to open this? Oops. Please. Okay. So guys, this is our camera. This is our camera, DJI OSMO Action 6. Nk'uko imeze. Icyiza cy'iyi kamera rero ni waterproof. Ikindi cyiza cyayo ni uko nyine karoroshye kuba wagatwara ahantu hose mu kabaga kawe. Bakobwa beza mukeneye amafoto meza, ino kamera ifata amafoto meza, ifata kuva kuri 4K kugeza kuri 8K, even na videos nayo ifata n'amavideo meza cyane. Rero abantu inshuti zanjye mweza mukeneye amafoto meza, muzaze muza mbatize mwifotoze. Ya nkuko twabibonye rero ino kamera yacu ifite screen 2, ifite ino screen ntoya y'imbere ikagira ni main screen. So iyi ngiyi ni lens yayo, turebe. Iyi ni lens yayo. Inside rero iriho aho bacagingira n'aho bacanira. So ushaka gucaginga upressinga kano kantu ukamanura. Ahangaha niho ucomeka. So ku yindi side ahangaha niho ushyira bateri yawe, naho urapressinga ukamanura hano. Ndikubona harimo ka kantu nanone kamwe nababwiye ntazi ngo gakora iki, kaba kameze nk'umunyu, bavuga ngo ntabwo byemewe kubirya, tugakuremo. So ahangaha niho ushyiramo bateri. Aha niho hajya bateri yawe irimo umuriro. So this is my camera. Action 6. So hano dufite bateri, tukagira na kamera yacu. Noneho reka dushyiremo bateri turebe uburyo ino kamera yaka, turebe nyine nimba bikora. So izi ni bateri, reka dufatemo imwe hano. Then na kamera yacu kwa kundi twabibonye. Noneho shyiramo bateri. So kaducane noneho turebe.
noneho reka kamera yacu tuyishyira hano kuri extension rod turebe. ifite magnet ku buryo ihita ikururana yo ubwayo. Ni ndende cyane rero ntabwo nshaka kuzamura cyane, ariko nuko bimeze ifata amaselfie video yawe nk'uko iba imeze. Nuko uko iba imeze. Guys, murakoze rero gukurikira video yacu ya unboxing kamera nshyashya. Mwakoze rwose kubana natwe muri video zikurikira. Ni kamera nzajya nkoresha, ubwo muzambwira diferanse irimo nyine ku mashusho uburyo agaragara n'amajwi. Murakoze cyane, see you guys. Hano mfite utundi tuntu bagiye kubereka, utuntu tw'udustika. Yakanagishyizeho deja, ariko hari utundi hano duhari ushobora gufata ugakomeka nko ikindi kintu. Ushobora guhanagura akantu ugashyiraho gutya ugahita uhanagura. Thank you guys. Bye.